original order to be expressed by the new royalty order by Professor Barafinda Sechibofu. Satan and his satanic activities and his core supporters aimed long, long ago to destroy the earth and the entire world. But we, the leaders, have the good orderliness of setting the world into a new world order in the following way. Tugiye gutunganya isi ihe umurongo ngenderwaho dushingiye muri Afurika hano iwacu Rwanda. U Rwanda ugomba kuba umurwa mukuru wa Afurika. Twe Abarunda tugomba kuba inyungu ya rubanda rwose, tugomba kuba inyungu y'abantu. Ubwo tuvuze abantu tuvuge n'abantu. Abarunda bazakungahaza abanyarwanda, abanyafurika bose bo ku isi, ahazaza habo habe heza. Dukumira ahazaza habakene. Iterambere ryabamwe ibyo bikwiye kuzarangira bibe iterambere ryabo. Ubwenge bw'abandi kwirengagiza ubwenge gakondo kanani. Banyarwanda, Banyarwanda kazi mwese, muzaririmbe demokarasi ibihe byose. Bravo yita abanzi be, ubwo ni umwana w'umuntu, biramurenga akabura uko abigenza, ariko ni gahunda y'ubukungu itateguwe neza ikateza Lorenzo Kavu kufata intera hasi no hejuru, abaturage bakaba muri Lorenzo Kavu. Ibyo turaze tubihindure, dukureho ibiteza n'ibitsimbatiza Lorenzo Kavu. Iyo ni umurongo w'ubukene wari warimonogoje, turaze tuwukureho. Orodi warodi oda yari igamije umucyo w'abandi bose, yirengagiza umuco w'abamwe kandi ari umuco mwiza ufite ishingiro. Tugiye guteza imbere umuco wa kiremwa muntu uwo ari wo wose, utezwe imbere kandi bigira ishingiro kuri byose. Bityo rero umuco w'abandi bose w'inzadukana tugiye kuwureka, tubanze dusigasire wacu gakondo kanani y'Abanyarwanda. Urukundo mu bantu rushinga imizi kwirakwizwe hose mu bakiri bato, ibikwerere abasaza n'abakecuru. Umubano mu bantu utezwe imbere mu Rwanda, Afurika, East Africa utayirengagije n'isi yose. Imizi n'imiganda y'abandi twitandukanye nayo, dushinge imizi n'imiganda y'Abanyarwanda, abanya East Africa n'Abanyafurika n'isi yose, tuyibere urugero rwiza. Ituze rya muntu muri byose, ibi ntego y'Abarunda n'Abarundakazi n'uturunda duto tutarafata irangamuntu n'abandi bose basigaye. Tugateza imbere ubumwe bw'abandi, bugatezwa imbere, bugasigasirwa
mugiye turimo kwimakaza ubwatu twese tugahuriza hamwe bukaba ubumwe bwa rubanda yisi yose Afrika East Africa n'u Rwanda mu gihe u Rwanda ruzaba ari umurwa mukuru wa Afrika gushyira ukizana kwa muntu muri demokarasi yihuse niyo demokarasi nya demokarasi ifite impamvu nziza nyinshi ishingiro rya 200 kitonderwa gikomeye cyane BDNB mwese abato nabakuze musigeho ntimukazize bagenzi bantu ubusa tuzakuraho amagereza yose asimburwe n'insimbura gifungo bakora bataha iwabo saa sita bakora kuva saa moya bageze saa sita bataha mu ngo zabo bateza imbere ingo zabo n'imiryango yabo kandi n'imirimo y'insimbura gifungo igenda neza twabaruda nuko tubayeho mbarizwa kuri 0 7 8 4 2 8 6 2 2 uyu ni perezida wa Ruda fondateur n'umunyamategeko wa Ruda imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga barafinda Sekikubo Fred umusaza w'ukuri umunyapolitike mwiza umunyapolitike w'amahoro w'i Kanombe bityo rero iyo niyo ntego yacu murakoze cyane kubyakira neza mwese.